Muraho, ndabasuje abakunzi ba Anita na Emmy. Nanone ikaze kuri The Same Blood. Mbahaye ikaze. Mukimbona kuri channel muhita mumenya ko hahiye cyane. Noneho waba muri kumbona jezi, ikibiriti na peteroli na Kevin. Ngo nyine mujye mubyibwira. Guys, ndabasuje, ndabakunda nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye gukorana prank. Murabizi nta bintu byoroheje ngira rwose, muzamenyere mu nkunde gutyo, kubera ko nanjye barambabaza kuko kubeshyira ngewe mutagira impuhwe cyane mukazigira Emile. Uyu munsi rero ngiye gukora prank. Umukunzi wanjye yiriwe mu kazi, niriwe na Kevin, twahinze ngo turasohoka, ngewe na Pizza twarasezeranye. Hanyuma rero twari dufite gahunda yo gusohoka, arampamagara nko mu ma saa 6, saa 7, arambwira ngo simbona ukuntu ndi buze lunch, ngo ugerageze undebere ko jezi yanjye imeze neza, ndajya mu nama mu kanya, tuzasohoka ejo. Tujye tuvugisha ukuri, hari igihe abantu baba banarengera. Umuntu mufitanye gahunda yo gusohoka, man, niba hari abantu bashyuha, abakobwa turashyuha pe. Ucyumva gusohoka, urebye twe dufite isakoshi na Kevin, tuba twapakinze imyenda ibiri, inkweto, imyenda, ntabwo mwabyumva. Hanyuma dupanga yuko turi buze gusohoka, arambwira none ngo agiye kujya mu nama ya Rayon Sports. Nanjye rero kuri ko Imana ubwo ngiye kumukorera prank, mbabaye pe. Apana kuvuga ngo ni prank, ni prank ariko noneho imvuye ku mutima. Gute umuntu yumva ko afashe ikipe akayisimbuza umukunzi, kandi mwarasezeranye yuko ama ekipe atazabitambukira mu rukundo? Prank rero ngiye kumukorera uyu munsi, sinshaka kurondogora mu bintu byinshi, ndashaka gutwika uyu mwenda muri kubona. Byangoye kuwubona mw'abantu, sinanawukuye muri iyi Noneho ndebera ukuntu Byangoye kubona iyi shati yo gutwika. Ubundi wenda yaba yaranahari, aba azi ko ibyo ari ugiye kubyikorera, yari bubone icyo atwika, ariko nabyo kujya mu nzu ye nkatwika ikintu ntazi neza, mbona birancanze. Urebye iyi shati yangeresheje ikaritsiye, nshaka iyi shati ndayiguze. Twawuzuye umwenda pe. Uri kumva ngiye kuyitwika. Noneho uyu munsi prank, urumva aramutse muhamagaye kuri phone akomeza kumva mubaza ubusa busa, byahita amenya ko ari prank. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo, ndabizi neza ko aya masaha arimo araza, kuko noze inama irabura nk'iminota 30 cyangwa 20. Ndashaka ko Kevin wowe uri bugende ukajya ku muhanda ko twabivuganye, ahantu yishyurira moto umureba ukabimbwira, kugeza igihe amanukiye. Kuri iyi nshuro ntabwo uri buze ngo agusange hano, wowe uramureba umbwira ati ari kuza, aransanga hano njyenyine, wowe uraza winjira nyuma. Ndashaka rero ko ari buze kuza kumera amubwiye ngo natwitse jezi ya Rayon Sports kugira ngo njyewe nawe ntituze kwitandukamo n'ikipe. Noneho yitwitse nambaye umupira wa APR, wese ntawe utwitse, kandi ndashaka ko kandi watwitse Rayon Sports, kandi ndashaka ko ama ekipe tuzitambikira mu rukundo. Mumbabarire mumbwire arabyitwaramo gute. Kandi mwinuka, ndabizi muri kunuka, muri kwandika ngani cyangwa reka kubabaza Emile. Reba iyo prank yankoreye ubushize, izo kondomu mu by'ukuri nibwo bwa mbere narazifashe mu ntoki zanjye, nasanze muki mu ipantaro. Kuki ngewe muri kwanga kungirira impuhwe? Sasa rero ngiye kumubaza, murebane nanjye ngo biragenda gute, bankubita urushyi ubu ujya kunda jezi kuruta gitari. Ntabwo mbizi. Inshuro ndaza iruhande rwawe ra cyane. Kuri iyi nshuro uze umuvugane kuko yakwica inshuro nyinshi, uze nk'aho ibintu nawe utabizi witoye muri ibi bintu noneho ntabwo turi kumwe. So rero mubane nanjye, Kevin agiye kugenda, njye namara kugenda akambwira ngo naje, nibwo ndi butwike iyi shati, izi jezi nzishyire hehe, zishyire mu nzu. Sinzi niba muri kubibona, mfasha gutyo, ni jezi zikiri nshyashya. Aba Rayon Sports ndi kwibona ko iyi jezi ni nshya, uri kumva n'iyi ni nshya, ariko iyo yambwiye ashaka kwambara ni iyi. Iyi jezi arayikunda bikomeye. Ubwo rero yambwiye ngo niyo ari bwambare, njyewe niyo ndimubwiye yuko natwitse, kuko nabuze ibintu byinshi byo gutwika, ntabwo navuga ko natwitse jezi ebyiri, keka naramuka mbajije ariko umubare ntabwo zose zitwitse, ntabwo tumubwira ngo zose. Hano ararakara ariko tuvugishwe wenda tugize amahirwe miri nawe harazayibona ntabyo yaprodinga mwege muba Emile atazamubitira mu nzu mu buzima busanzwe. Uzikajya arakara akavuga ati mwami Yesu nasize ko ari prank, nkavuga ati ese nkoze ikosa rya nyaryo kuki mutajya muvuga ati wa mukobwa uri kwiyahura. Ariko nyine hari igihe ukora nyine ibintu birengereye nawe ubwawe utakontorora mu buzima bwawe, nkuko nawe bijya bikubaho. Noneho abafana barambwira ngo ngiye ngo ndi igifura ngo ndakara navuga ngo Emile we ngararakara ngo akanavuga. Okay, ntari nzajya mvuga uyu munsi ndavuga kuko ari njye wayikoze. Turebe ibesanga he genda gira amatelefone yanjye genda uri kumva uransinya urampamagara ukimubona uhita umamagara umbwira ati agize gute araparitse ari kwishyura moto arakase ageze ku gipangu cya mbere ku murongo bamfashe Kevin aratwika ishati ndakwica genda umpamagare kumva umpamagare kuri phone giye pingo ngo iki Kevin utaza kubikora nabi uyu munsi urumva ni gahunda ndabizi ujya kundareba uhita umuhamagara aguhamagare kuri telefone nyine Kevin aramuhamagara kuri phone yiwe arayitwaye aramuhamagara kuri yanjye nyine hano ruguru nyine yigo kuri gate uhagarare neza kuyo atari bumbone urumva. Noneho ikindi kintu uri bumaking sure ko ukoze apana kuvuga ngo ngari arahageze tuba tukiri kuvugana ntukupe kugira ngo umenye neza ahantu ageze kandi witsimbe dore uri inzobe ariko ntabwo yagukeka DP kamera rero ayihisha kubera ko ubushize hariya yarahabonye abiheruka kera ako samugana igihe gishize. Noneho ikindi kubera ko azi ko turi ntabwo abitekereza n'uburyo ari buze yarakayemo ntabwo yatekereza ko ari prank ahubwo se arahita amenya ko ari ibyo bigutwika. None se nta kintu wahisha kuri kamera oya cyangwa urayimanika ujya inyuma ya hariya ndameka igashwa ko ntajya ajya kureba hariya ndajya nihisha ku gikuta mwakabyara amfashe ni prank nakwica ariko ndakwizera sha inshuro tumaze kumugambanira ni nyinshi. Kevin genda Kevin ujya ukina n'ibindi bintu mva mbabwire rero mbe mbihera ubujajwa abafana banjye kumva Kevin n'ubundi arampamagara. Ubundi ikintu cyitwa urukundo kirasetsa urikumva nyine ndashaka kubabwira nk'abantu bamaze iminsi batubwira ngo nimumbure nambaye nyine twiriwe aha pe twaje nko mu masaa nko mu masaa 4 gutya na Kevin uri kumva abantu mukomeze kutubwira ngo pranka ngo muzireke ngo zizabatandukanya. Njye na Emile turakundana kandi nyine arabizi ko bino ni ibintu ntakora mwanze nawe ni ibintu adakora kuko anyanze. Iyo nkoreye pranka ndababara by'ako kanya ariko nyuma nkavuga oh nanjye nigize kumubabaza reka mubabarire. Ntabwo nyine nyuma ya kamera dukomeza kurakara kubera ko tuvuge niba nkoreye pranka nkataha akazayaprodinga wenda tuvuge ejo ayaprodinga muri njye namaze kumubabarira ko mvuga ati nanjye naragize gute narayimukoze. So rero ntimukarakare ngo muvuge ngo ngize pranka ngo muzireke yego natwe ntago tuzazi ubutegera ubugereka nyine yarebaza nk'ubu uti nganga atazi ya prank bora gusemurishya turi nyine nge prank na kamera yabonye sibyo utwitse ngo umujye utwika cyo yari agata gukuturushya wakora iki noneho nibura muzabone nigize ingabo ntinye ikintu cyitwa inkoni ntinye ikintu cyitwa iki ku buryo nahira pe. Ariko reka nkubwire njye ntabwo ari brag njya mbivuga ntabwo ngewe nataha ngo umugabo yanciye inyuma Kevin. Oui ahubwo ani ntabwo arahagera ariko nari nungutse agatekerezo nta kuntu wayitwika nyine nkubwiye ko aje watwika uwo mwenda noneho Yaza wowe ugahita ujya mu nzu ukamera nk'aho nyine wasohotse ugatwika ibintu byawe bihari, noneho we akaza aje gushaka nyine ibijezi, akayishaka akayibura nyine mu nzu, nyuma ukamubwira ko ariyo watwitse. Ngiye Paul, urabyumva gute? Kevin asigaze ubwenge. Kevin, uzi ko ubwo bwenge bwose wari ubufite turi hano? Ubwenge bwose rero bufite. Ariko nibyo, ni imbeho igukubise aho wenyine ku muhanda urabitekereza. Ahubwo Reka njyewe, reka nyitwike, we arabona ivu se? We arasanga Si ngombwa ko asanga biri wahiye, byarangiye. Ahubwo urumva Wowe uhite winjira mu nzu, nagusange hanze. Njyewe nimara kwitwika ndajya mu nzu, wowe uhishe kamera. Hanyuma we ninjira mu nzu uhite wisohokera. Niyinjira mu nzu ndamusuza, njye mpite nsohoka hanze. Umubwire ati: "Reka nze ngiye kuri toilette." Ayishake. Nta kibazo. Nasi ko yambwiye ngo nyimutunganyirize, ntabwo ari bubimbaze. Si asanga aragenda ariko. Kevi. Uvuge ko utayitunganyije. Ko yari mubwiye ngo nabyibagiwe. Cyangwa se watunanyije. None se kabizi ko ndi kumwe na Kevin hano, ndavuga ko Kevin agiye ko agiye ku muhanda kandi badahuye. Nyine umva nkubwire. Okay Kevin, naribi niko ngiye kubigenza, ngiye kuyitwika. None se ubwo ndayitwika utarambwira ko aje? Nyine wowe ndakubwira ko aje, aba aribwo uyitwika. Wowe nabakiza. Ibintu bikiri kwaka. Nabakiza, wowe uhita usinyara mpite nyitwika nigire mu nzu. Ujye mu nzu, noneho namara kuhagera wowe uhita uza hanze, we aba ari gushaka jezi ayibure nyine yisaza, kuko afite gahunda yo kuyambara. Ako kantu Kevin ambwiye niko. Sawa rero, reka ndebe. Umupira araje, umupira. Ngo araje, umva nkubwire, kamanze nshyire zino jezi mu nzu, ndazihisha, reka tuzishyire aho ugiye gushyira, zishyire hariya. Noneho ukuntu tugiye kubigenza rero, uri kumva ukuntu tugiye kubigenza? Ubwo ngiye gutwika. Ndapfa. Oui, Kevi. Oui. Ngo ndi kumwe ari kwishyura kuri telefone. Ubwo rero reka ndebe igihe asoreza kwishyura kuri telefone. Njyewe natangiye gutwika, ariko nizere ko utampubukisha. Mbese? Yes. Mbe nyizimye? Nyizimye? Umva, ndazimisha. Nari nacanye, ndayizimisha. Uretse mabi aza asanga umuriro uri kwaka, nibwo ari busare cyane. Ubwo mbe ndetse. Ubu uretse ko bacu. Naretse nawe. Ntabwo arasoza kwishyura. Umva rero mbabwire guys, nari ndi kubabwira ngo abantu mundaka. Umva se, ubu uretse kuvaho. Yego, ntabwo nkupa. Abantu bari bari kumbwira ngo ndamubabaza, ibi bintu ndabikora akanyishyura, uri kumva? Umva, ndi kubona asoje kwishyura. Ncane. Uretse gato. Ndi kwi Sinzi umuntu bahuye bari gusuhuzanya. Wagira ngo kambabwira iyo mfite gutegurira nkorera ibintu byiza koko. Ubu ngubu bari gutinda tinda mu biki? Si umuntu ko mbona bari gutinda nawe, uretse gato. Diyo pe. Ariko njye kuri njye numva icyo gitekerezo yaguhaye mbere cyo gutwika. Nyine arambwiye icyiza, reka ncane, sibyo? Atangiye kwishyura moto, ku buryo ari bumare kwishyura moto ishati yahiye, sibyo? Arajya kugera hano mu munota umwe hari ivu. Umva se. Iyi. Ni kubona bameze nk'abantu bari gusezeranaho nyine, bari kubwirana bye. Ubwo rero banza agiye guhita amanuka. Wowe gusa ukibona atangiye Kevin, ndakwiheka ntibamfata. Ahubwo aramanutse, basezeranyije baratandukanye, aramanutse. Mwike. Tangira utwike. Ku buryo nyine bitagaragara ko ari ikintu cy'umweru. Abantu bose ushyiraho. Ngiye gushyiraho ikibiriti, Kevin. Ugiye gushyiraho ikibiriti. Ushyiraho n'akariya ka essence nyine kugira ngo bigurumane neza fresh. Bimeze gute se, wacanye? Nacanye, biri kwaka, hanyuma ngende mu nzu. Ubu ugiye mu nzu nyine niba wasoje gucana, kuko ndakeka ubu ngubu agiye kuhagera, niba ahubwo atagiye kugera ku gipangu. Ubizi ko ari iminota mikeya cyane. Nacanye byanahiye, ngiye kujya mu nzu. Jya mu nzu pe. Nagiye, arimo araza. Yaje. Nsimba iki? Sawa, gusa si Umva, ndi mu nzu, Kevin. Sawa sawa nyine, kupa kupa kupa. Nkupe, sawa. Guys, njyewe ubu nicaye mu nzu, imyenda irimo gushya hanze. Araje, araje. Wisho. Ni ibiki watwitse? Bebe, bitese? Sawa, yose ni ibiki watwitse? Rabe, ndi kwihuta rero, reka ya myenda wameshe ziri he? Ya myenda wameshe iri he? Nameshe? Yego. Njyewe hari jezi yawe, ariko nabuze yandi wambwiye y'ubururu. Y'ubururu? None se wayibuze gute be? Nayibuze. Wayibuze? Nsuhuza. Nawe none se turambara jezi z'ubururu? Nayibuze, ntabwo nizeye nanayimesa rwose. Yego. Hari ya yindi y'umweru se wayibonye? Ntabwo Oya, turambara nzahanye. y'ubururu, none se sinabikubwiye? Nyine ntabwo nizeye nyibona. Nawe wabonye? Wapi. Reka nze. None se wambwira, none se y'umweru gusa wambwira ko wayibuze gute? Eh? Ko byari biri kumwe, wambwira ko wayibuze gute? Inye se? Ya jezi y'ubururu. Ni Yari ukuri iri kumwe. nayishaka. Iy'umweru se iri hehe? Eh? Ebi biteze. Urabibonye se, Kevin? Karame. Iy'umweru iri hehe? Iy'umweru se wayibonye? Nayo nabonye be. Oya, iy'umweru, iy'umweru. Be, Karame. ese uri mu biki? Iy'umweru Nanjye yari kuvugana na kumwe. Kevin. Eh, none se utamuha. Iy'umweru Nayo yari nigeze kumwe mbona. n'iy'ubururu. Ntabwo nigeze nyibona no kuri. Rebera wenda wabona mu nzu Mbese yawe. iy'umweru yo iri hehe? Ubwo nyinyereke. Nyine genda Ubwo urebe muri niba- varize, ntabwo nizeye njyamo, wasanga wenda ari hirya. Cyangwa urebere hejuru kuri Mbese hawe. iy'umweru wayimeshe se? Ntabwo nayo nayibonye. Genda urebe mu cyumba neza, ntabwo nayibonye. Gute se wambwira? Njye jezi nazishize ahantu hagaragara pe. Njyewe rero kuva nageze Ha, nayo wabonye se? Wapi. Oya, tugiye mu nama ya Yari Rayon yabi Sports. sinabikubwiye ko agiye kujya mu nama. Sinakubwiye. Ngwino ngwino. Yewe, ntabwo nayibonye. Nose uri wajya kunyereka iki? Nayo wabonye? Rero njye ako se ko njye ntabwo kubyumva pe. Ntabwo kubyumva uko none se njyewe nazifatiye nkazishyira ahantu hagaragara. None se ubwo ibyo bintu wabisobanura gute se? Ariko iminota iri kunjyana. Okay babe. By'iminota ya ngwino hano mfashe gushaka. Ese ngufashe gushaka iki? Oya, nta nubwo rega na jezi nazishyize Nawe ahantu rero yo muri uru hagaragara. rugo rero wowe na rero. Jezi nazisize ahantu hagaragara, ntabwo numva aho nazisize, ntabwo ariho ndi. Rega ntabwo nazisize ahantu kure, zari ziri hano. Okay, sure, nta n'impamvu yo gukomeza nta n'impamvu yo gukomeza kuguhisha. Kumisha iki se? Njyewe ndambiwe Rayon yo muri uru rugo. Iki? Ndambiwe Rayon yo muri uru rugo. Ushatse gusobanura iki? Nshatse gusobanura ko ibintu byose byabareye Reyo wabisimbuje Reyo. Ibintu byose Reyo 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 Reyo. Ese iyi nama ntabwo wari Nose niba jezi ibuze ntabwo watuza ngo ujye kujya no mu nama. None se ugiye kukumbuza kujya mu nama noneho? Nose wahita upfa? Wahita upfa? Be iminota yagiye, urabizi ko inama igiye gutangira. Wagiye se wambaye gute? Ni nambaye Arsenal. Nose ni Arsenal se? Okay, wiki gusubira mu nzu ngusobanurire. Njye ntakubeshye nkubwije ukuri. Emi ndagukunda pe. Sibyo? Ariko nimba njyewe uyu munsi wanyiciye akazi ukambwira ngo umaze iminsi umbwira tuzasohoka uyu munsi nkaza hano. Nkabwira undi mwana mwati fata umwenda uri busohokane uze twirirwe kwa Emili dukore amasuku nimugoroba nava mu kazi turasohoka. Bivuze ngo ni umwanya wenyine umwanya wanjye twaretse kugira ngo twubahirize ibyo twavugana. Urifashe nyuma y'ibyo twavuganye tugeze hano ngo baby ngo ntago nyije ngo nyihugurira ngo ya mwenda ngo njyana mu nama ngiye mu nama ya Reyo. Can you imagine? Girlfriend wawe yanemvise inshuti ye kuko wayimusabye. Babarira kuri telefone twabivuganye. Yes, nabyemera ariko nabyemereshejwe ntabwo byabivuye. Nafashe umwanzuro rero. Wewe mwanzuro wafashe? Njye nafashe umwanzuro. Aho kugira ngo buri munsi cyo dora dupfa Reyo. Ntabwo kuri telefone wabinyemereye. Kuba nabikwemeye ntibisobanuye ko umutima wanjye wanyuzwe. Kuko wemerera ni kimwe no kunyurwa ko umutima wanjye. Sinabikubaje niba wababaye umbwire bireke. Ukanjye ushyize muri logique nk'umuntu mukuru. Nk'umusore utereta umukobwa. Kuko wabwira umuntu ngo ndetse kujya kuri date nawe. Neza kuri telefone nakubwiye ntabwo bigushimishije. Wowe ushyize mu nyirabwenge kumva byanshimisha. Ndeke kujya mu nama. Wambwiye uyu reke kujya ngo uyu munsi buri watubwiye ngo iki ngo mu gituntu tworoshye. Reka tujye tuvuga. Okay baby, wikiri kuvuna Kevin. Kanga usobanure ibyo nakoze. Oya reka banze nsobanure Kevin ukuntu byagenze. Njye rwose ngize n'amahirwe ntiwazongera kubona imipira ya yo gusohoka. Kubimubwira nk'atarabizi. Yaje hano atabizi kugira ngo nawe Ubu nagiye gufata umwanya njya gufata inkweto zisa n'agapira ashake akajipo keza ngiye kwambara ariko badutunguje inama n'ubundi nta gaciro bigifite. Nyuma yuko tumaze ntabwo ndi bubyambara. Waretse reka mjye musobanure neza. Ushobora kuba wabimusobanuriye datujye wumva impande zombi, sibyo? Nyuma yuko tumaze gukina na Singida ikipe muri Tanzania bamamagaye bambwira ati reka tugomba gukora inama yo gukomeza gutegura shampiyona. Ibyo bintu njye nabikubwiye ndamuhamagara ndamubwira ati be nubwo twari dufite gusohoka ko bamamagaye bambwira ko hari inama tugategura shampiyona nyuma yuko tumaze gukina Champions League. Urumva waretse tukagira ute waretse tukimura igihe cyo gusohoka umunsi tukawushira niyo twawushira ejo twabyumvikanye, hanyuma njyewe nkaza nkagira ute nkajya muri iyo nama ko tuba ndi n'umuyobozi pe ndi n'umuyobozi muri club. Hanyuma ntiyabyumva ndamubwira basi niba utari kubyumva kubera ko ngukunda cyane nta kibazo reka mbireke njyewe ndaje hanyuma nsange witeguye turaza kugenda. Arambye ati okay ntari wowe bipange nkuko wari wabipanze nta kibazo ujye muri iyo nama ntacyo tuza. Ni ukuri kw'Imana do navuye sinabikubye be mbonye anyemereye ndamubwira ati noneho unegurire ya jezi y'ubururu niyo turi bugende twambaye. Ngiye mu nama urumva ibyo gusohoka twarangije kubyimura kandi nawe yari yabinyemereye. Urumva ndavuga nti ndanamushimira cyane ariko ikintu nakomeje gutindaho nakubye niba utabikunze akoreka nkubaye ijambo ndeke kuvuga ngo singuciye mu ijambo dushyize mu gaciro wowe urabizi neza yuko Njyewe ndi hano mu rugo iwawe. Se uwo ninde uri kuguhamagara? Ni umufana wanjye. Ni umufana wanjye. Sawa. Hanyuma Kevin, umuntu yakubaza ngo akubwira muri make kuba afashe umwanzuro wo kukubaza ngo iki kintu nagikora, ni uko iki kintu agikunda kurusha wowe. Iyaba wari ufite kubyubaha, ntabwo yangishaga inama. Iyaba ari ukuvuga ngo njyewe mfite agaciro kuruta umupira cyangwa kuruta iyo nama, ntabwo wakiriwe umbaza ngo ese bebe ngo ibyo bintu ngo nubyanga ndabireka gute, se nakanga ikintu kandi nzi ko agikunda. Agiye kubinsaba kubera ko azigira gute, azi ko mbikunda. Ariko akunda icyo kintu kukurusha, we yafata umwanzuro. Nta kintu, oya, nta kintu na kimwe nkunda kurusha fiance wanjye, sibyo? To be honest, ahubwo reka nkubwire nuko yari yanyemereye. Ngiye tureke guca impande n'impande. Okay, reka nambare, okay, n'iminota iri kugenda, reka nambare jezi ngende, ibindi turabikora. Jezi isura yambara ikuye ko ari ngi nayitwite. Ngiye kugira ngo dore dupfareye. Ngo iki? Aho kugira ngo dore dupfe ngo reka twitwike. Nayitwite. Ngo kuvuga ngo ngiki ntabwo ubona ivu. Nizere kuri nizere kuri ariko wayitwite kuri kose. Ngo iki? Nafashe umwanzuro wo kugira gute nayibonye ari ikintu kugiye. Be. Cyane nizere. Be. Ngo iki? Ani ntabwo ibintu wabikora pe. Ni ukuri nafashe umwanzuro. Urarahire ngo ni ukuri? None urafata ikipe ukandutisha njyewe ikipe. Urandutisha ekipe. Kevin nawe mbabarira. Kuba akunda ikintu ntabwo nakubwiye ngo nawe akunda ikipe kundenza gutuma amagara wanyiciye gahunda ibintu byose. Ndumva noneho bindenze. Ibiki bikurenze? Ndumva bindenze. Watinyutse ufata jezi yanjye urayitwika. Urayitwika? Yego nayitwitse. Nushaka jezi ya Rayon Sport? Nayitwitse imwe y'ubururu wari bwambare. Nizere kuri murakina. Be mbabarira ubukoko mukorera iki? Muko oya mbabarira mbwire mukorera. Wankubita wagira gute? Kevin tuvugishe ukuri. Nukuri nanjye Kevin ndamubaza Kevin ari Kevin ajya kuntereta mwanya. No reka Kevin ni inshuti yanjye. Oya iby'ubushiti bwawe abishyire hasi. Tuvugishe ukuri. Aha ngaho areze. Tuvugishe ukuri. Gufata jezi y'umuntu yigure. Ntabwo mbabajwe n'amafaranga nayiguze, ahubwo mbabajwe n'ikipe nkunda. Ikipe nkunda nihebeye. Hanyuma njyewe ntabwo wanyihebeye, ntabwo nkunda. Nakwihebeye ariko twabaje kubiganiraho. Njyewe si gutumbaza ikintu ukamunota wanyu mukansimbuza ikipe. Ndumva bindenze kabisa. Ibintu byose reyo, ikintu kibaye muri iyi nzu reyo, akazi nambaye jezi, kunywa n'ibikombe ndaje mbijugunye n'amasahani nyajugunye. Ikintu cyitwa ekipe ya reyo muri iyi nzu ndabihaze. Ese ubwo nidushakana ma uzananga ngo cye turara ku mashuka be rekera pe. Nuju hano noneho warengere wowe ujye mwitse yijeze ya peri wowe byagushimisha. Ibi byagushimisha. Singiyi se ifata inyambo rugendo yitwike nayo. Suno no bizarangira gute? Nujye ubona umuntu agukunda, sibyo? Ushake kurengera. Urabizi ko Rayon Sport ariyo kipe ya mbere nkunda kurusha n'andi makipe yose yabayeho n'azabaho. Ibyo bintu urabizi. Ariko uratinyuka ugafata jezi y'umuntu ukayitwika. Umuntu ukunda kwenza buri kintu cyose. Noneho uyu munsi hagiye ikipe ariko ngewe umukunzi wawe ngize gute ndahari. Imico mike. Ariko ucomeke iki hagarara hariya. Nahagarara neza mu byumvikana ibi bintu by'amakipe rwose byumvikana iki? Kuko ngiye ndi kubona birengeye ibi bintu by'amakipe mubirekere ni ukuri. Ado? Mwamba uri mu karisa noneho rero urwego biba bimaze kugeraho. Sawa reka nze. Urwego mwamba rero bino ngenda natashye ko mbona ugize ute? Ndatashye. Umaze gutwika je uretse hagarara aho ngaho. Ntuzi ko byarangiye urayigarura. Ibyarangiye ni ibiki? Utekereza ko se birarangirira aha ngaha? Okay, reka ncomeke telefone yanjye igiye kuzima, hanyuma ndaje. Iki telefone ariyo uri gushyira imbere. Hagarara aho ngaho usobanurire. Hagarara aho ngaho ubanza usobanurire ibi bintu. Ntabwo ibintu birarangira aha ngaha. Uretse. Mbabarira ariko. Ariko se hagarara aha ngaha. Hagarara. Ariko pe kuki ushaka buri gihe gushaka gusaza umuntu? Okay baby, I'm sorry. Amusore iki? Sorry. Kuramo iyi jezi uyime nanjye nyitwike. Kimwe Utwike jezi yanjye. Mwaretse ibintu by'amakipe. Kuramo iyo jezi nanjye nyitwike. Utwike jezi yanjye. Hagarara hano nkwereke, sibyo? Kuramo iyo jezi vuba nanjye nyitwike. Utwike jezi yanjye. Kibe kimwe kuri kimwe. Utwike jezi ya peri. Wowe utwitse ya Rayon Sport. Ni Rayon nyine. Rayon yiteze akavuyo muri uru rugo. Umbabarire utantere umujinya pe. Urabizi ko kuri wowe ngerageza kwitwara neza no kutazamura umujinya. Ariko ntabwo njye nakwihanganira bino bintu sinkubeshye. Nanjye rero ntabwo nayikuramo ngo yitwike. Kuko njye nta gaperi kubangamiye. Ntabwo nkurutisha peri. Ndayikunda. Kevin, tujye tuvugisha ukuri. Niba yari yanyemereye ko ejo tuzasohoka. Ese si amasaha angahe abura tugasohoka? Ejo ni kure ku buryo utabyihanganira ugapfa. Okay, ibyabaye byanarangiye. My love. Okay, ubwo nyine kandi itahiye niba wumva utanakinyeneye urumva Kevin twitahiye. Ariko nyine ibintu by'amakipe mubireke. Kubera ko ushaka kumbabaza nawe urareba ibintu nkunda akaba ari guhera aho twite. Kutagifana Rayon naribi. It's a prank. Dear me. Jezi ati yambara iminota itagucika ahubwo genda udasanga inama irangiye. Nakubeshyaga. Dear P gira hino. Ngwino tumuzuminge bakurebe uzi ko yarize se. Uzi ko rero yazayigwa inyuma. Oya wite. Eyo uzayigwa inyuma. Wigenda. Ariko nyine byari bibabaje yaba ariyo watwite. Ahubwo nizi iyo telefone nabuze ukuntu mvugisha umuntu ngo umva akira ngo utume ku muhanda. Ariko kuki wera ku bintu umuntu akunda akaba ari byo ukorera Frank ni ukubera iki kwezi? Baze basuhuza abakunzi bacu. Numviye ko Kevin nabyo birimo. Kandi yari ari ku muhanda ari kugucunga kugira ngo ari we wambwiraga ngo ugeze aha bimeze gute. Uzi ko ahubwo ari wowe unzonze kurusha cyane. Wowe uranzonze ni ukuri. Genda. Uhamagare nimero. Uri ku muhanda. Airtel 0384. Noneho najya kugira baranyica noneho. Narabuze ukuntu mbivuga ataramenya ko ari Frank. Noneho nakubwira ko ushyira uragira hano mwishyure. Ntabwo nazitse ni ukuri kose ni bwanjye. Ariko rata biseriye njye reka mbabwire ubwo Frank nyikoze nkaseka. Ni ukuri kose narakaye. Ariko uriya kuntu nahindagatse ni nkashaka uzi imyenda noneho yanjye nuko atayizanye. Twahinze twapfuye se. Oya ntabyabe. Twishongesheje twanze. Ntabyabe mbabarira mpa. Twanze kugira ngo imyenda itanga kudukwira. Noneho twitekereje agakoma tugura akarindazi ku muhanda tureke kugira ngo tutanduza igifungo turaza kurya neza. Reba ye da ibyishimo byinshi ariko kwitaye. Ibyishimo byareye ku maso yayifashe mu ntoki ariko niba ari ikintu kimbabaje mu buzima ni ugutwika ijezi. Ariko tuvugishe ukuri. Niba ari ikintu cyari kigiye reka nkubwire ukuri. Ntabwo nari kukwanga pe. Nta nubwo ikipe ya Rayon Sport ituruta ndagukunda cyane urabizi. Ariko reka nkubwize ukuri. Subizi neza. Ariko niba hari ikintu cyari kumbabaza mu buzima, ni ugusanga iyi jesi ariyo watwitse. Ari iyi ngiyi Ubururu ari iyi ngiyi nayindi. N'iyi ngiyi ipfa kuba iriho ikirangantego cya Rayon Sport. Rayon Sport bayishinze, Rayon Sport bayishinze mu 1960. Ntabwo nshaka kumva amateka yanjye, ntabwo ari akezi kuvuga. Njyewe Anita ndariye ku mugaragaro ko ntazigera ngo amahoro mu gihango cyo mu gihe ngenda umufana wa APR ndekera telefone, mu gihe ngewe ndi umufana. Ariko se ejo bundi ntiwarahiye ko prank tuziretse? Igihe cyose tureka. Wambwiye ko udafite Njyewe prank. ndetse prank nkimara kuzireka ahita nkubitiramo iki, ahita nkubitamo indi prank. Niwe si warahiye? Kubitamo se? Oya, njyewe gukorera iya prudence ntabwo warahiye wowe. Yankoreye prudence ndarahira kubera agahinda. Ararahira. Ariko maze gutaha nitekereje None ndavuga reba ati, ibintu ukora. Kubera iki njyewe wambaza sinkwishyure? Waba utsinzwe nabi. Diopi, ndagushimira. Uretse nibwirire abakunzi bacu. Sorry. Uretse gatoya, uretse gatoya. Mwihangane gato nambare jezi kugira ngo nze mbwire abafana bita njya mu nama vuba. Tube tubwira abakunzi. Bunyice tureke kubeshya. Tureke kubeshya pe. Imana ishimwe. Akamba bwiza ukuri kw'Imana. Abareyo ibyacu birihuta. Yes. Ese wari kuvuga. Ntacyo. Abareyo Okay, ibyacu ngaho birihuta. ranga batubwira. Ubundi sinamugiyemo n'ibiki. Uri umukunzi wa Rayon? Ariko ukina Bakunzi bacu. Oya winkora wambaye jezi. Oya rwose uri kumbangamira. Uretse ariko be. Kandi Mani nawe wambaye jezi. Uretse. Mani Data, mba ndi nko kurwara bakunzi rero. bacu, bakunzi bacu. Niba hari ikintu cyari kumbabaza ni ugutwika iyi jezi. Ndakumva. Byari kumbabaza. Ariko Imana ishimwe ko ari prank. Ntabwo nari kukwanga kuko ndagukunda pe. Ariko hagati yanjye nawe sinzi hari kuzamo akabazo. Uriyumva ute? Wibuke neza inama muzehe yatugiriye. Tumaze kuzigirwa n'abantu babiri. Yego, yaratubwiye ati aya makipe mufana ntazabatandukanye. Buri wese ajye yubaha ikipe ya mugenzi we. Urumva? Ujye wubaha umukunzi wawe, unubahe Uri gusiga mikoro. n'ikipe ufana. Sibyo? Kumba rero ngo wafashe wowe noneho uri n'umufana wa APR. Ugafata n'ibiganza byawe. Wikutere ngende umunyamakuru. Urumva rata? Oya. Ugafata jezi ya Rayon Sport ukayitwika. Nakubeshye ibyo bintu kubyakira byari kungora. So mujye hasi muri commentaire mutubwire. Rat nubwo dusanze ari prank, nizere ko hari izi prank dukora abantu benshi baba bazi ko hatarimo isomo. Haba harimo isomo. Ntabwo icyo ukunda cyakagombye kugira ute kudutandukanya n'umukunzi wawe. Ahubwo umwe agomba kubaha icyo undi akunda. Ugomba kubaha Rayon Sport, nanjye nkubaha APR. Sibyo? Ukubaha akuba nibyo. Akubaha uyu mwenda nanjye nkubaha uwo mwenda. Yes. Ukubaha umwenda. Yes. Muzera tubwiye ati muzitonde, kandi nano zarabitubwiye. Ni abantu babiri bamaze ko muzitonde aya makipe atazabatandukanye. Rero iki kintu wari ukoze ni ukuri kw'Imana. Ariko tureke kubeshyanya, ntabwo nanjye ibintu nabikora. Urumva nyine uko nabivuze byari ntabwo natinyuka ikibazo wari ugize. Tureke no kuvuga ngo ndakubabaza. Gutinyuka ngafata ikirangantego cy'ikipe abantu bakunda, kandi ikipe ikomeye ifite ibigwi nubwo ntayikunda ako ni ekipe ifite abantu bishima ku bwayo. Ntabwo natinyuka gufata ikintu ngo ngitwike. Niyo mpamvu mbona twitse ikindi kintu kugira ngo like ndebe ukuntu. None se ni ikindi kintu wafashe? Nanayiguze iyi shati natwitse. Ni ikindi kintu wafashe nyine natwitse igishati naguze. Urumva gishaje kinasa nabi ndagitwika nyine kugira ngo nuza. Wakiguze hehe? Nakiguze hano ruguru kuri boutique mama nasize yicaye ndamusobanurira birambwira ati nari bagura ibyenda bishaje n'ibiki. We niwe arayigurisha. Nongere basi ngushimire kuba naguhamagaye nkakubwira ko twasubika na igufuri. Nahumura neza kabisa, kameze fresh. Urumva pe ngushimire ko wanyemereye ko gahunda basi tuzasohoka ejo, twe nawe ihangane kuri. Ahubwo genda asigaye nibwirira abafana. So abafana rero mwihangane, ndabakunda cyane, turabakunda kuko mukomeje kutugaragariza urukundo nge n'umukunzi wanjye na Kevin, kandi mukomeze mudushyigikire, mukore subscribe. Gahunda ni yindi, ni igikwe ku 100,000. Kandi igikwe cyacu hazaba harimo abambaye umukara n'ubururu. Ayi wowe DOP wacu ararwaye. Arwaye. Wabyibagiye ko yabimenye ko ari prank. Mama ya club ya Rainfall. Ntabwo wumvise DOP yatinye gukorora, yari yibagiwe ko wabimenye ko ari prank. None akoranye ubwoba agiye gukorera. Unkorera ni ukuri kw'Imana, biragoye gutekereza ko DOP ahari, biragoye. Noneho my friend noneho ushobora kuzavunika ukuguru cyangwa ukavunika umutwe. Noneho hari ahantu Mana nyagasani kikoze ko ariko nuko ari muremure, ari nk'umuntu mugufi. So ngera reka nigendere, reka njye mu nama. Urumva ibindi prank bankoreye. Bye guys, thank you. Bye Sheri, genda wishimutira channel ndakubujije. Twakoze prank nyinshi, ariko iyi niyo prank yarigiye kumbabaza mu buzima bwanjye bwose. Ngo genda nyine, genda ariko ese ko dushyizeho pressure nk'inama yagiye kurangira wagiye. Turebe isabune. Harawe iminota 20 ndabangezeyo. So ndabakunda cyane, turi kumwe the same blood. Bye bye bye. Ariko se inkoraho se wagikona. Bye bye. Yes. And igikona bye. Sawa sawa sawa. Iruka. Ugiye gufata iki? Sawa sawa. Be ndaje mukanya nabitinda. Guys, mwakoze cyakoze disine n'umwana mwiza. Cyakoze no kwemera bibaze ko yemeye ubundi ntajya kererwa ikintu cyitwa kirimoreyo. Kuba ni iminota yiduhaye tukaba tuyimaranye no kuri Imana mu mugisha. Hanyuma ndabashimira nose twabanye, abantu bari bakutse umutima, nizeye ko mutuje, ndabakunda. Bye Kevin, God bless you. Cameraman, thank you. God bless you. Abakunzi bacu ndabakunda. Yambi, bye. Bye.